Yawe gadata we. Yawe. Kuki? Ibintu murabibonye we. Urumuri Club film present. Bivuze nabi. Urumuri Club film present mwanga ntago nongera gufata pause. Iyi ni mugenzi Club. Yiteranyije avuga ati ngiye kubahereza akantu. Tangira n'umusore ari hana mugenzi arimo ashaka asa n'uwataye ikintu. Bigenze bite? Tangiye kumucanga. Musore bigenze bite? Musore cyagwaga data vaye mukobwa uri hano, mukobwa muzimu. Musore atangiye guca mu idirishya. Igihugu kibaye gitoya we. Ubu ni hano ubona kuri mu Rwanda. Dore umusore muzima avanaho nanjoro. Ho! Arahiye ashyira hasi ingegera. Kibuka data we. Impa pictures. Musore barateguye dariro tumusize musare. Diregiteri. Ari musare rugasobanura yavuga ngo ni diregito. Dore maraso. Jewe. Arahiye. Niba tugiye kureba. Niba film ugiye kwireba ugiye kuryama. Uraruhagaze ubimenye. African Blood Legacy. Urumva? African Blood Legacy niko filime yitwa. Ese filime kuki yakinywe gutya? Ese filime kusikizwe gutya? Filime kuki igamije iki? Urumva? Check. Tangira mu ishyamba. Nataba yabikurikira. Nateshagira kintu. Emi, karabuticitse dutangire filime. Tangira mu ishyamba. Tangira mugenzi. Costume designer n'uwitwa Emi niwe wabambitse kukira filime. Makeup designer ni Angelique niwe wabigize ati niwe makeup. Story script n'umusizi musare komeza filime. DOP Geraldescape nawe kwasakuzamo. Samba riri hano. Right director ni Eugene. Niwe wafashe ku rumuri mu bishyamba. Rero wani wacuza amajwi mu bishyamba. Fred Kishuti niwe wagakoze. Umva ikintu kiri guseka mu bishyamba. Director n'umusizi musare mu bishyamba. Harahiye inkuba ngo harahiye yagasani. Ho ibintu bije mu Rwanda ko atari amahoro. Harahiye kukira filime. Tangirira hano. Yewe ho ikintu kije kiri hano. Ikintu kicaye ni umukobwa ni iki? Ho kukira filime. Hano tangira n'umukobwa uhinguka mu muzimu. Ni umuzimu. Ni umukobwa mugenzi isa neza. Narabwiye abantu basa neza. Urebe umukobwa ahinguka hano. Arangije guhinguka hano ahita haguruka. Ahita ashyiraho nakiryaza umuzimisatsi ariko kari akantu mama kabonye. Hagara hano aripangarika. Bazajya n'ifoto. Kwakari ifoto. Ishusho ko muri kwibona nabi we. Nihangane ntago ari kwasa. Kobwa ari hano yunamiriza hano nkuru gusenga. Aranza aboneka isura cyangwa gatata we. Ho kobwa ari hano uhingutse hano wa n'umuzimu we. N'umuzimu nta pose nta gusubira inyuma mwihangane. Kobwa cyangwa gatata we yize mu isura y'umuzimu. Harahiye dore ibintu bije. Dore ikintu kije. Ho kurikira filime. Dore ikintu kije. Agasaraba mu gahanga. Umva kajwe. Yakubona wo gahamba we. Ho harahiye we. Cyangwa data we. Filime nayibazaniye. Ho ngiye kuzamuka hano mu byakatsi. Fata ibyatsi kizamuka ukuntu. Dore isura. Zamukana kigira. Sasa karumurajya mubona hasi kanditse ngo wawa narazarwa. Urumva? Nahantu mushobora gusanga business zose cyangwa kuzihamamariza. Niwe sobanuraho mukanye. Narazarwa. Yewe. Tangira gutiribuka. Harahiye. Fata ibyakatsi. Zamuka yifite umujinya. Shini cyariwe. Unugufasha no kugigira shawo. Hagarara hano. Sano gutekereza ibintu gake. Bibutsa ko mugenzi narazarwa ari ahantu ushobora kwamamaza business zawe cyangwa se ahantu ushobora gusanga business zose. Urumva? Mukabona hasi nimwikange. Ho
yicara hano yabaga datewe zigiye nka roketi zagiye nka roketi urebe babonye filime nyinshi yabaga datewe va kuri filime va ku bitente urebe filime urumva gicaho ibyo birabaye nya filime igiye yatangira tangira n'umukobwa ugenzura aho ngaho uteye gutyo n'umukobwa nziza zisa neza bwari bwakeye neza mugenzi ari aho ngaho mu mayira asa mugenzi nk'uyitahiye cyangwa se nk'ubitahana agiye he filime ko twatangira imwe ibizimu bica abantu arabiragenda bite kurikira filime umukobwa aza hakuno yifashe mu mifuka asa n'uwihuriye n'utubazo cyangwa iyi si byaranze mwana ariko hari umuntu mu 2024 yananiye arayitaruka da nanjye ubundi kujya numva nzigenda muri 2026 nkabihorera hari cyiza se mwabonye mw'uyu mwaka bigorora umukobwa wanza n'umugongo wamuriye hari ukuntu umugongo ujya ugira gatakunda indiri mwikira arakomanga umukobwa yahetse ibiki wana umukobwa uri hano avayo umusore kari aho ngaho k'akayede niba ari akayede ni agatekinisiye ni agafundi ni gafotozi urebe umusore usanga umukobwa aje kumukingurira umukobwa uzindukiye inkomangira baranzindutse se kandi baje kukibaza amakuru cyari ukuntu ubwira bugacya mu gitondo umukobwa kubaza amakuru nazinduka kuri uziruke usanzwe gusubira inyuma ni uko ukuntu wihagararaho urebe bimeze bite ko waje kundeba hano ariko reka nkubaze gaho reba kuva mu gitondo guhamagara telefone bayishyizeho gahambawe telefone igiye wigeze umuhamagara minsi dukora inshuro naguhamagaye sanzo wabuze hanyuma se uri mu ni baby barakundana turabavumbuye bakusiba nimba nimwe babikureba kurikira filime akuzi n'ibindi uzi ibindi ifa twakora bya bindi nabuze imihango icyo ni ikinyarwanda cyumvikana filime ahantu hari izingira mwumve baby ikinyarwanda cyumvikana ntanyita baby akuzi n'ibindi uzi n'ibindi ifa twakora bya bindi mwumve nabuze imihango yarayibuze kabisa bari kuzi ko cyanga cyogambo uzi ko abantu bari mu nzu babyumva uretse cyo guhagarara ubanza ubwira ibintu buri kombwira ni ibiki ntabwo uzi ukuntu twariwe uri kunshikiriza si ibiki uri kunshikiriza ntabwo ari byo se ntabwo twabikoze twakoze ibiki wanteye mbivuga ubyumva none se ushaka mvuze induru uzi ko nataratera n'imigozi ngo nateye inda bose bari hano jewe utera inda jewe ntera inda ariko reka mbanze nkubaze ntabwo ndatera n'ibijumba ibyo byavuye murabizi amakosa yavuye murayazi ariko ibyo ngibyo ntibyigeze bijyaho ibyo ntabwo byigeze bibaho njye ntabwo nigeze ngutereye buno utatera n'inda na rimwe sasa nagira ngo nkubwiye ngo ubundi barabyita ngo uyitera useka ukayisarura uri kurira urebe ni umugani nyarwanda uyitera useka ukayisarura uri kurira simuba muri guseka se kandi ikomereze filime reba handi umujyana iyo ndureba hano uyijyana tinda nakubwiye ko nakubwiye yuko sinatazi kuwutera jewe n'umugozi ntarawutera na rimwe sawa nyine ubwo unyeretse nyagasani umukobwa baramwihaka ubungu bikigiye kuko mwabaye babiri ese mwabaye mute kuki mwabaye abakobwa abana b'ubukobwa mukabangiza ese kuki mwangiza abana b'abakobwa mwarangiza mukaza mukabihakana mwagiye basi mugira ubwenge ese basi mwagiye mutekereza kurikira filime unyangirije ubuzima ati mugenzi nawe ifitiye ejo hazaza hanjye hameze neza none uranyihakanye kurikira filime urambabaje nta kindi mukobwa baramwanze sabimukoze nta kindi ese ko kuri seri cyangwa uri murankinisha mfite igihe cyo gukina nawe njyewe umusore aramwihakanya biriya bintu byo kwihakana inda reka mbihorere nta bwenge ugira umutwe wanjye ufite ubwenge bwinshi cyane jewe umutwe uratekereza ngo nishu nikoreye ugire n'inama reka ubanza utekereze neza shaka umuntu yishyiraho shaka iyo ndi umuntu yishyiraho reka uri guteka imitwe ahangaha urebe witera ari iyawe yamara kumera urumva ukayishakira abayisarura shaka umuntu uyisarura ujya ujyana imitwe ku ruhande kurikira filime aramwihakanye
ho samwihenuyeho rero turi kureba gira sibyo umukobwa baramwihakanye ese arabigenza ate mugenza n'igihe usanga nk'uyu nguyu iwabo baba bamubwiye ati ntuhahinguka umukobwa ukuntu ziri kureba hariyo umuraro uhita uzamuka umuryezi uhita uza nyagasani kabiri ntago njye ntera inda njye muhungu wenyine utera inda ntago ari njye muhungu wenyine utenda mw'uyu mujyi ngoreka mubwira ho cyabagada muzimu ngiki icya kabiri umusore akiri kwihakana umukobwa icya kabiri akamubwira icya gatatu icya kane icya gatanu icya gatandatu umuzima avayo nyagasani umukobwa baramwihakanye mugira urushye ho sasa uyu muzimu ni muntu ki umuzimu ureba umuntu bari kwihakana yarangiza akaza akagera ahantu bari harahiye samwihakaye turi kureba ho yawe acaho ntangiye kubona burusheti zitambuka ntawe usobanura ari kurya ntako mbasabye ariko muhereza abantu yawe kurikira filime acaho umukobwa yasigaye hano zasigaye ziri kurira umusenzi w'umuhungu wampemukire nyagasani ese nayo ngo ikigwacu mvuga ngo iki mama ndamubwira ngo iki Mary ndamubwira ngo iki umuntu wa mbere uhita utinya ni Mary utinya umuntu ufata umwuko akikubwira ibintu by'ibibazo umwuko hafi aho ngo cyangwa ikirago naho Peri we n'ubukubita mu mbavu ariko umwuko wawe gukubita mu mutwe ukongera kugira ubwenge kurgira filime umukobwa bamuteye indobo umukobwa baramwanze ibyo birabaye ho umusore niyanze umukobwa tureba aza hakuno mugenzi umusore yaje hano ho nongere mbibutse ko mugenzi narazarwa ariho hantu ushobora kwamamaza business zawe ndetse ari naho hantu ushobora gusanga business zitandukanye ho ni website yadutse aka kanya ni website yadutse vuba ho umusore yaje hano ho umusore ateye umuntu indobo umva kukivuga nabi kiriya gikobwa kiba kizinutse kinkanzira reka mbanze nyure hano hepfo banyura hano hirya ayifata akantu k'agacupa bagwane mbanze ndebe ukuntu mbigenza ajya gufata icupa umusore yanze umukobwa mugenzi yanze umukobwa yateye inda arangiza ahita ajya gufata icupa ho ajya kwivura ibibazo yinjira no mu kabari sasa ukurikire filime wa mukobwa w'umuzimu niwe yahise asanga mu kabari ho harahiye agiye gushya kurikira filime agiye gushya twaganira icara nta kibazo abakobwa bahora baciye bugufi dore umuzimu ukuntu yirya dore kwirya bari abakobwa birya mujye mubatinya ho kurikira filime tangira gutereta ubundi ngo abakobwa ngo bavutse ngo baciye bugufi Imana ibaha akantu ko guca bugufi bahagiye gukora ibikomeye baca bugufi n'ibyoroheje baca bugufi ntabwo muzi ukuntu bakenera kugira bagaca bugufi bagacisha nyine make tugiramo akantu ko kunywa hano umusore uri hano yanze umukobwa arangiza avuga ati reka njye kwitamo ubu n'iki cyane wasanga ahita agicyura dore ko abasore barakaye ho yanze umukobwa wa mbere ahise ajya mu kabari gufata icupa ahageze ahurira n'umukobwa ati tunywemo ho kurikira filime tunywemo meze neza nta kibazo okay yewe hagati aho ngaho abanza afata ko kunywa arasunika ashyirayo atereka hano bavuga ijambo nk'iry'abagabo yewe ndi enjeniyeri ntago abarandi urumva ho yewe yitwa Cynthia umuzimu yitwa Cynthia ho ba Cynthia mati waba yikunda rero kunyashi n'abantu bidacinyashi urumva jewe hari n'ukuntu ngiye nawe gutekenika hari wagwani isi bita ba Cynthia nigiye umuntu niwe muntu wa mbere ku isi mbonye yitwa Cynthia mbi njuga watembereye wenyine twatembereye wenyine nta skiti hatu ufite nta skiti hatu mfite ya banisokanye nyine naje kwitsamo shabagira nakiryo dorakiryo umuzima agira kiryo
Oh, turatwirya mugira mujya menya ko muri kwigira nk'umuzimu. Ntago mbabujije ariko mujya mundeshya. Ya. Barasangiye. Twongere tunyuzanyeho. Twongere dukozanyeho ukuntu wagwane. Tubone ukuntu dusinda. Basukayo. Oh! Sura ari gutereta. Seriviyeza n'izindi mwana z'izindi twitemo. Uzarere kamitsi, ni kamitsi nyakabeka. Kahenikeni. Icupa rya Henikeni twaje kumenya tekinike yazo. Burira. Oh! Ndaza kubabwira ko bya Henikeni. Urabe, ureka ku musore hano. Ugenzi yitwa Gisa. Jose. Nurundi rugo. Marie Josera. Amazina ari abasore barakaye. Barabagaro barakaye. Nta mikino. Rube. Jose. Marie Jose. Soka nubyuka uhamagara. Ushaka kugenda. Ndagira ngo ukingaho ngaho ngewe. Ngengaho ngende ubanza unasezera unakire wagwana. Dute kandi ubona nta kintu gihari. Nyine nta kintu mfite, nta mafaranga mfite pe. Kandi ubyuka ugenda buri munsi. Hanyuma nta kintu ufite. Munsi akazi urabizi ndagafite, ariko ikibazo sasa ndagira ngo ukurikire filime. Umugabo wamwatse iposho. None agiye gutera injuga avuga ko nta mafaranga afite. Buri munsi ubyuka ugenda, buri gitondo ubyuka ugenda avuga ngo ugiye gukora. Ariko n'ubungu uragiye kandi nta kintu gihari. Ereje amasino. Icyo gihe narishyuye. Ukurikiyeho? Inkingi igeze hejuru. Ari inkingi twatsi igeze hejuru yongeragwa. Sabye ko babomora. Icyo gihe barabomoye barongera barasenyura. Amafaranga ntibanyishyura barandye. None ko umunsi ukurikira. Urabizi twahuye n'ikibazo cy'amabati nabwo. Umunsi ukurikira amabati nawe yaripfumuye sinzi ko imvura yaguye nawe umva injuga. Nta mafaranga mfite. Ibiceri desa nsigara. None wana desa mfite hano. Giye kuzigura amayinite shaka kuntu mpamagara hari umuntu uzumutekinisiye ashaka kuntu ampereza pasi shaka hano nkora. Akazi tubone icyo. Umva kwihakana amafaranga. Hera kuri ya panero yararushye. Siri kwa Kazungu. Ipantaro twayikopije kwa Kazungu. Ukurikizeho ni indangamuntu n'ipantaro biri kwa Kazungu. Ibyo twari n'intebe nazo twarazikodesheje. Kuzikodesha no kuzikopesha no apo. Sigariwe. Muziki nyarwanda. Aha kuzigwatiriza. Ubu byanyiye babe bazifashemo ingwate kwa ntuze kwa gafaranga. Shaka ukuntu uterura n'irata tapi nawe yijyane kwa gafaranga babe bifashemo ingwate. Ngaba ntibatuza. Habone ibaza umugabo. Arakora ariko amafaranga ntayazana. Ari kugwatiriza kugeza kuri tapi yo mu nzu. Bagatura kwa Karisa kandi bose mbari mideni. Bwira ukuntu natambuka kwa Karisa nkajyana tapi kwa nuze hirya wewe kandi bari mideni. Ndibuje agafaranga gute kandi nciye. Bwira ukuntu hagira kugenda nyura kwa Karisa kandi bari mideni ngo amusaka hirya ubwira ukuntu turabigenza wagwane gwite. Nani mugoroba bundi ejo cyakuntu mwiranje wanamuteka ibintu by'ibibogavuga n'umukatakate muri ki. Njyana ari ameza yarasigaye ni. Okay kara kameza kandi reka shaka ukuntu nkajyana. Iwacu nararyaga. Barazanye. Arayumwibukije ngo nze kwicwa n'inzara. Niba waranzanye hanga kugira ngo nje kwicwa n'inzara simbizi. Uzabure ibi. Iraho nyuma y'ibi. Uzabunde bizakurikira. Ugende ubizi. Jewe navuze ngo ugende ubizi mbikubwiye. Kurikira filime. Umugore mugenzi yarashatse kwa Kipocho. Ni posho. Ni posho ari kiye kirime. Bakaririmbo. Ati mugenzi subiza nakaririmbo. Ati mwami subiza. Umugore yari yatse mugiye udufaranga two kugira ngo bare ko babone two kurya. Umugabo aramwihakanye. Kurikira filime. Nakaririmbo kati. Ati nyagasani subiza. Ese wamuhoye iki? Umugabo avayo. Siyakaye umugore ngo nta n'igiceri cy'ijana afite. Kurikira filime. Ageze hano akura telefone mu ruhago abanza areba ku ruhande areba hirya no hino akora kuri telefone. Ubundi n'ubwambere kurikira filime. N'ubwa nkawe bita n'ubwambere n'ubwa nyuma mpuye n'umukobwa mwiza w'icyukisha ndibu wigendera. Urumva? Iyi si niwe wa mbere mbonye. Urumva? Urenze. Kurikira filime. Musora cyatenjwe. Basinze babaye zabakubize zamenya umutwe. Dore imirgezi. Koza nyaho. Kurikira filime. Ngiye numva nangiye no gusinda. Ngo njye numva nangiye no gusinda kandi cyazi ushakira guhirima. Abantu bararakaye. Numva nangiye no gusinda. Ndi wumva kabisa isigiye zangeramo. Dore kwiranguza amacupa.
dore ibicupa byose byanyweye urambura ko kashijemo ndebera ko kashizemo di ndebe aracurika ho inzoga zawe kubise zibamena umutwe ni hahandi n'ahantu utaha tuhibagirwa ntangiye kunanirwa genda ntangiye kunanirwa kabisa muryezi waje si ibintu byose twe tubinyweye cyaba badufashije baje kuvumba hari abantu bavumba shawo bazinyweye tutabizi se kurikira filime umusore mugenzi yateye umukobwa yateye umukobwa inda arangije arayihakana aza mu kabari aje mu kabari ahurira na wa muzimu ho kobwa iri hano fata ku rutugu aragiterura aterura ibiro 200 kandi shabura kije kiterurijwe igikarayi cyananiye urabe igikarayi cy'ibiro 40 aterura aterura ibiro 200 arakigira atangira kuyigira barahirimana acyuye boro mu rugo ho ureba ikintu acyuye harahiye dore guhirima zabageze mu mutwe uri hari ukuntu inzoga zikugera no mu maguru ku buryo uhagarara ukumva uri kudigadiga ukumva uri kudidimanga ni ukudidiga asye aradiga acyura boro umuzigo ducanga oya reka ducanga oya tuzacejo Silvier yarombe filime nuko igenze ho kurikira filime umbe abantu batamunza guhanyira ku kuntu babaye kaza abantu bararakaye abantu batamwenza guhanyira ku kuntu babayeho ndiko mubayeho muti filime irarangiye ni mutahe filime sirangiye umva amajwi arahiye cyabaga data we ibintu muri kubyumva we biki umvise ko biki ho harahiye sinababwiye umusore yararanye boro hamaze gushya dore umusore ukuntu aryamye ari gutekereza iyi boro ni njye wayiraranye cyangwa abasore bararakaye ari gutekereza ni njye waraye umukobwa arasinziriye uyu mukobwa ni umuzimu umusore yateye inda banza nateye indi sasa rero umuntu yaba yayiteye twamubonye ivuga data we nayiteye cyangwa iyo nzayisarura mpfuye iya mbere ntiyayisaruye arira kurikira filime soro uri hano ariyegura ho nkuko handi hose arinanura umuntu bararanye twamubonye ni umuzimu yararanye n'umuzimu kurikira filime ho fata akantu k'agasome ariya umuntu ngo yaraye aryamye akaba yanacotse nyine iyo yasinziriye bugake aba ngo yacotse afata agasome arakenyera ajya muri dushe agiye muri dushe gukaraba nk'uko bisanzwe ho umukobwa asigara hano bakima n'imisatsi hano ibiri no kumurya bize si birimo ibiki wasanga ari nk'imwe ya Samusoni birimo imbaraga zidasanzwe kurikira filime ho ho umukobwa ari hano ni umuzimu umusore avuye gukaraba avayo soza akadushe ho aza arihanagura ukuntu yihanagura ho kurikira filime umusore yihakanye umukobwa arangiza aragenda afata boro mugenzi mu iduka ahifata ku kiranguzo arayicyura yafashe ikiranguzo
yewe Sweet ati sweet baby yewe kadata harayi we yewe atao harayi uzi ibintu byawe n'isura we ibintu byahise ho yewe uko kuntu yahindutse muzima cao aramubura gwiki amazi ntagakiri yayandi twagamagaza harahi usore atanya gushakana rigitira dushe se harimo umuryango cyangwa yewe ho bafilime umva yanseko yewe gatata yewe mukobwa bahano zambara koko afata nanjoro harahi shiringegera hasi shirimbeba hasi barababwiye ngo mujye mwihakanira wasanga ni nacyo ari kumuhora ho bikira filime batano akurungegera kubitegegera hasi ufata isomo ujye wiga ho umva yanseko yewe kadata we gwiki gasubira inyuma none nabishaka mwihangane byabaye cyane yewe gwiki yewe kadata arayi ho kurikira filime gwiki yewe mujya muva ku bitente murebe filime muva ku bitente ariko murebe filime ho baramukatakase umusore baragiye baramubagagura umutima bawukura mu gitereko urebe yewe acaho umusore mugendera uko bamusize basize zikanuye zapfuye izi ntabwo zajya mu ijuru urebe umusore rero ukuntu yasigaye mugenzi ari kureba ibibera ku isi kandi yaciyeho ukuntu zasigaye zikanuye kurikira filime ho uraciyeho uranapfuye ho kobwa kari hano Kuki kitazamana kikaba ko kitaza wana oya nategereje umugabo iyi filime nakubwiye ibintu byirimo ndikumva naniwe pe yumva naniwe kabicyakoze iki se shaye giceza nabyo se nari kintu babakoze ariko ubu ndikumva naniwe ndikumva ncotse cyase umusenza bayanakoze ikisha uzo kuntu tuba twihirinze byo birashize nabyo dore ibintu amaze wa mugabo sasa urebe ukurikire filime wa mugabo wabwiye umugore ko nta mafaranga afite ho aramuhamagaye kunamamagaye kabisa yes baby sweet ati umeze neza turahumeka agatima karatera wageze oh baby nahageze ntabwo ubizi wagwani kurikira filime ho akantu ntabwo agafarize ntabwo ufata akantu kurikire filime umugabo yabwiye umugore ati nta n'igiciro afite none bari kubwira mugenzi igikobwa kiri hano ngo gifate icyo gishaka ho abakobwa mwavukanye imigisha mvuguna ariko mubwira ngo mfata agashaka ho oh sheri mva nafashe ice sweet ati nafashe kaisi urabizi wagwani gusa ndagutegereje wagwani shaka ukuntu hagera ndaje kabisa ndaje reka nze nurira reka ndakafata kwa kamoto mfata kamoto ndaje indira umbabari ntunindire ndaje ndakunda baby ndarakama aya kobwa bararakaye baraduhagurukiye we kurikira filime ndakunda yawe kadata we arango wende ngo bagukubise mu bujana agahaye umugabo wundi ho ibyo birabaye kurikira filime tugaruka hano mugenzi mu gihuruhuru muragenda musobanukirwa mu gihuru naho hari akana karyamye ho aka kana kari hano gate mashusho mwihangane ntari kugaragara neza ku bantu twa project se ariko muzayireba kuri YouTube channel yitwa Musizi asigariwe filime yitwa channel yitwa Urumuri Club urumva ibyo sibyo reka mba navuze byinshi ya channel yitwa mugenzi Urumuri Club niho mushobora kuzashanga iyi filime isobanuye reka natinze no kubivuga kana kari hano gasa mugenzi nakibera ku muhanda ese akana ko bite byako umva gufurura umva mufurura yabaga data we
arakangutse yewe kadata we Rwema byukitse mugenzi hamagara Rwema wari guhamagara n'uwuhe dorana kandi kari karyamye abana barakaye sayine z'amanwa zabagereyeho Rwema umwana ari guhamagara umwana ava mu ngange dorana ariko bigangikira abana barariwe abana nabaribwe uri hano bibera ese abana bo ni bantu ki se gafotozi nyawe ubunyandikira haguruka ntuzi ko bwakeye haguruka tujye guhiga umufungo mwana ntabwo uzi ko bwakeye kora hano mu gifuka ari hano bana n'inkubiswe ibibera ku mihanda sinzi ukuntu byagenze hereza akantu k'akarindazi hano fata babanza nkwaye gatoya we data we uzi ko twaraniwe kabisa matera yanjye yashaje kabisa uriya matera wabonye matera baryamyeho matera yashaje kabisa akuze ko ubuzima bwanze burundu wana ntabwo Imana ibuka ko turi ku isi nshaka kuza kuba gukora amafaranga genda ushaka ukuntu nkorera amafaranga wana ibintu tubivemo ko ubuzima bwanze burundu niba kirajya mu mutwe w'iterabwoba bana bakubise Ricky turabigenda dutese nabuze amafaranga yabuze mwana Ricky tubigenze dute nyine ngenda ribike ryaje sumaze kuri icyawe waririye gabanya umunwa wana iki se nyine ushaka dupanga ibiki bana bibera hano ku muhanda umwe arara mu ikanivo ndarara munsi y'igiti akamatera ko nubwo utambika ikiruzi gishwangari akaryama wowe ugiye kugenda umva tekinike wowe ugiye gushaka kurya mu isoko urumva ukumva neza ugaceza njyewe ngiye kuri gare shaka nanjye nshaka ukuntu njya kwicangira kuri gare wagwana urumva turahurira mu mvumo nimugoroba dushaka ukuntu duhurira mu mvumo bavuga n'imvugo zo ku muhanda zamugiyemo sazana ibyayi shaka ukuntu duhurira mu mvumo abana bibera hano akantu babahahiramo dore hawe mwebwe mwirirwa mutaka ngo dushaka ibikapu buri igikapu baba bafite umva akaririmbo abana bari hano mugenzi barakubiswe aba bana bo kukibaje muri filime imeze gutya kandi uraba gusobanukirwa jya uva ku bitente urebe filime kugira filime mana njyewe mbwira niba umva kwitotombera Imana ingana ya maganya umva kwitotombera Imana umva kwitotombera Imana kuri windeba uyu munsi nari umwanda uyu munsi nari umwanda kabisa abantu batangiye no kurakara ndi kumva nabikora yaba gutukana ndumva byancanze kabisa ndumva nta gutuka wagwana hari ukuntu urabigukumva si Imana yibuka ko ndi ku isi cyangwa izi ko ndi mu bapfuye we yanjyanye ku rutonde nzajya dukarare se nyereke icyangombwa cy'uko nyiriho agisabe ku irembo umusore Gisa yavuyeyo vayo hano yahamagaye baby yihakanye umugore wiwe amubwira ko nta n'igikoroto cy'ijana afite aza hano mu kabari yarasanga cya gikobwa dore guterura dododo abakobwa ngaba banateruritse ni uguterura uguterura byeri nta mikino baba barateguye n'ibiro bakabigabanya urumva kugira ngo bumve ko bateguye ugira uterura nyine ukarengeza ugaterera mu kirere ukongera ukagarura utayari agakino kagakomeza rwose byari byandenze ibintu byari byandenze nari nakuza nari kugenda ncanga kugenda mu nzira burime ndi kuyigabanya n'impamvu okay uri kumbeshya wowe gateta we nta kintu uri kunywa se iki nta n'agakuku uri kunywa uri kurya inseko yawe irarenze niba ukomeye amukora mu bwanwa yamukoze mu kabamfasha ubundi umugabo wibukoze ku bwanwa bita uzambaza urebe ubundi inseko yawe ahita amukoraho kurikira filime okay reka tubitekerezeho ukimara kunkora ku bwanwa reka dushaka ukuntu tugira nta kibazo ariko muzanire reka muzanire akantu k'akantu wagwane ajya kureba mucoma iki cyane ni cyambere uzwe kuri cya Jose umugore yitwa Jose umukora ari kumutuka karakagenda ubundi se kiracyamarira ubundi kiracyamarira iki murabe ahubwo aza ahubwo ari kuntindira kabisa numve kandi yongera n'umukunda ahumeka yaraje data we
nakazanye nyine nakazanye kandi kabyeri nanyweye nazanye kakandi kitwa ka mitsingi ari ka mitsingi niwe kakoze ibara ka Heineken asukamo ka Heineken apa amoko y'inzoga ntago nyazi agasukamo yewe biragaragara ko hari icyo ushaka hari ikintu ushaka kabisa icupa itangiye guhirima nawe uratebye ujya kutanganyukisha bafite akajwi umeze neza okay babizi nawe mu muhanda ukuntu abarizwa iyi mihanda iba yanze kabisa niyo mpamvu natinze nawe nari rero sasa niwe nari ndi kubura reka tujye twarya ni kubwawe kuba ibi byose ni kubwawe ubundi uramfite wagwane ko nangiye nkwitegereje nanjye mwitegereze stress z'ibibazo byose abagabo bagira injugu ujye ubatinya bwawe kuba meze gutya ni bikira filime ariko nangiye nkwitegereje urumva mvura stress ba numva mvura stress ku buryo n'ubwonko mpita numva bubaye roperi ni iki undi ni wowe ubwanjye bahita bujya kuri rogara arongera amukora ni ku bwanwa umugabo biramucanga noneho arahiye ahita amufataho yewe muzima vayo uyu muzima ibintu ari gukora twabibonye kurikira filime arahiye aramwegera akimwegera muzima vayo ariko byagera mu harahiye imisozi igihumbi ngiyi u Rwanda n'urwawe nuko barunyatse ariko nzarugusubiza abagabo bararakaye noneho harimo imisozi hakaba muzima vayo noneho urebye hari ikirunga kiriya cyitwa Bisoke bene kiriya twagihingagaho ibijumba noneho tumaze kubihinga twari tubiranguza nkashaka ikintu nkuzanira nkakibura muzima zayo ari ukuntu ari kumuca inyuma arangije asubira inyuma gakeya nanjye ndabisikara amuzimo acaho kurikira filime ndabikesha wowe ibintu byose ndabikesha wowe ziwambwiye ko imisozi igihumbi ari iyawe nanjye ibindi byose ni ibyawe ubundi ngo byose ngo aba ari ibye za Mercedes Benz zo ntabwo ari imodoka umenjuga abagabo bararakaye urumva uruganda byanyabyo ubundi ngiye mfite n'uruganda rw'imodoka Mercedes Benz ziriya za Mercedes Benz nta nubwo twebwe tuzikora twebwe dukora izitwa Vigo Hilux ziba zirenze niba ari iki bana ni wese ntacyo utari kureka nkubwire akagera hino ngo nkwereke aramwiyegereza yewe muzima vayo gera hino nkubwira akaririmba nkuririmbe sinzi igihe nsigaje umva akaririmba yewe muzima vayo sinzi umubare umuzimu ushawe ufite umujinya hari n'ibikunda umutwe umurya numva akaririmba numva ameze ukuntu ucanganyikije umva akaririmbo yewe data we arahogoza umva melody umuzima hano biramurya shaka kuririmbira umukobwa utari wawe ko turirimbira umukobwa utari wawe umujinya dore umujinya noneho nta nubwo bimuruzi umuzima ushaka kuyagaragara biba bigoye wanda afite ukuntu yihadinga we ntago bamubonye dore ukuntu umureba ibyo ntukabishidikanyeho ngewe isi ni iyawe kurikira filime sasa ndagira ngo ukurikire filime badusubije inyuma mugenzi cyangwa se batwibukije ukuntu kera bari babayeho kurikira filime sasa kurikira filime wa muzimu uri hano n'akakana kakandi twabonye mu ishyamba kamwe baza bahamagara Gisa bari bicaye hano hari kera bari kureba ibitente Tom and Jerry sinzi ukuntu babyita ibintu b'ibitente nimwe bwa mu bireba filime itaraza urumva filime itaraza mwarebaga ibitente ariko kuviyaje nizere ko mutazongera kuntenguha kurikira filime sinati ibintu bishyushye namutumye ko atabizanye wana mumva imbere mujyane gukina mama uyu ni mama wabo babana bari ku muhanda mama wabo ni wa muzimu ese byagenze bite ati mugenzi w'uko tubwirire papa ko dushaka kujya gusukarira kwa nyogokuru n'abana bari hano nta kibazo ndabasaba ndaza gushaka ukuntu basabira papa uruhushya mujye gusubira kwa nyogokuru mugende dore ukuntu muri gusa n'ingurura ariko mujye mwitaho mwabase ntabwo mutwe muri abo mu bakire ntabwo mutwe muri abo mu ngagari we mugende mwoga muse neza ariko mwifata mute n'abamungegera ntabwo mbishobora ziko musa n'ingegera wana bacaho bari kutwibutsa mugenzi ese kera byari bameze bite kera mugenzi uyu ni mama wa babana Gisa na Rwema amazina se koko asaba musara ajya mbwira bagwane
umugabo avayo. Uyu mugenzi n'umugabo wa muzimu. Ndimo ndebaga televiziyo kugira ngo ndebe ukuntu bimeze wagwani umugihe utaraza. Sasa stoke yashize saa kuntu njya guhaha. Bikira filime. Fata ikoti babayeho neza. Mugenzi n'umuryango wishimye ndetse zari zibereyeho neza mu myaka yashize ndetse mu gihe cyashize bari babanye bombi. 2:45 minota yajyanye kabisa. 2:45 ngomba kuba ngeze. Saa 3 turatangiye. Ariko zigiye kugera kabisa ntabwo n'iminota ingahe urayitugerayo. Bari babanye neza. Ho wanshaka gase bari abana bashaka kujya gusura kwa nyirakuru. Bikira filime turayivugana aho mvuye mu kazi kambaye ngiye mu kazi ngende. Turayivugana aho wagwane. Ibyo birabaye. Ho nambika ikote ukuntu mugenzi banye bari bishimanye. Ni umuryango mugenzi ubayeho neza wishimye. None urebe ibintu byabubayeho. Ese ni ibiki? Ese byagenze gute? Ho arahiye. Umeze neza? Nanjye meze neza kabisa. Ntacyo reka nkwerekeze baye ngugeze imbere. Telefone baragenda. Ho bari babanye neza. Mugenzi n'umuryango wari wishimye ndetse mugiye usa n'uwo mu ngagari bari bifitiye udufaranga. Ho amuherekeza ku kazi. Kurikire filime nubwo muba mwamfunduriye ibintu byanyu byo kunywa. Sasa reka mugeze ahangaha. Hagati aho ngaho uze kubanguka. Twige ku kibazo cy'abari abana. Baze kugenda. Okay. Ubareke baze kugenda. Urabe abahaye uruhushya. Urumva? Uze kubanguka. Twige ku kibazo cy'abari abana. Ubareke baze. Ureke bari abana bigendere kwa nyirakuru. Hari no kuntu ubushaka ko abana bajya gukinira kwa nyirakuru nawe ugakinira nyine mu rugo. Dukomeze filime. Ngiye kujya mu isoko gushaka ukuntu mpaha utuntu. N'umuryango mugenzi usa n'ukizemo wishimye. Amuha mugenzi kakandi kabamfasha. Aramusezera. Karango nakabamfasha. Mujye mwigiraho. Kurikira filime. Mubande nimba yo harahandi buce. Ihangane. Arachek. Yes. Kurikira filime. Aramuherekeza. Mugenzi n'umuryango ubayeho neza. Aramusezera. Arongera amuha kabamfasha. Kariya mugenzi kaba kamufashije. Nabigije utuntu tw'ubwenge. Bikira filime yiswe African Blood Legacy. Ho cyangwa se umurage w'amaraso. Nagendera ngo muzi Icyongereza. Ho yewe muzimuvayo. Ho ufite umujinya kudutereta mu isi. Yewe gadata we amagara mucoma. We mucoma wagaceza we. Ariko byagenze bite wana? Ndaje. Ufite umujinya hano. Yewe yicaho. Kurikira filime yiswe mugenzi African Blood Legacy. Ho cyangwa umurage w'amaraso nyafurika. Niko filime yiswe. Mugenzi mbabwira nti mugenzi narazarwa. Ni ijambo wandika mugenzi hasigaye ukamaza business zawe cyangwa se ukabashakira izindi business. Ho arabakarabya. Ho ibyo birabaye. Umugabo mugenzi yavuye mu rugo abwiye umugore ko nta n'igiceri cy'ijana afite. None dore bari gutuma icyo bashaka. Ho bikira filime. We ntugira ikibazo kabisa. Turanywa turarya. Ntari wasi. Bana y'inkoko. Bana y'urukwavu. Bana dore ukuntu bagiye kwitama ariko nta mikino. Bana barariye.
ho kurikira filime. Abakobwa barahagurutse. Ibaza sanze ari ku mugabo wawe. Yewe muzimuvayo. Ho kurikira filime. Dore uko umuzimu umeze. Bageze ku meza umuzimu yaraje. Dore umujinya ariko dore ukuntu kiraho. Dore amaso. Tangira no kujya. Arariye turababara mwaraducuze turababara gutema ducura. Umuzimu uryaho. Ho dore ukuntu kijyana umujinya. Ukonja. Ho dore filime. Bari gusangira tamuruzi. Uri kumwe urya udasenze. Ugasangira n'umuzimu. Bigeze basenga aka kantu mugakuremo. Bigenze bite wana? Bigenze bite? Inyama gote utoye ebyiri se? Ntago ntoye ebyiri. Wapi ntazo ntoye. Bigenze bite turarigise cyangwa? Baduhaye se inyama y'umugongo. Arahiye. Babuze inyama. Dore ukuntu igira ndakuntu ugiye ko dore ukuntu arya. Ho ibintu by'ibinyama byanyu. Ukuntu kanje inkoko. Uko ayikanje. Bite umujinya. Urumva yabaryana n'iyi nyama ariko bo ntago batetse. Iki kibazo kiri hano. Ho kurikira filime. Dore n'ubundi by'ibindi biratamira. Arangije hano zamura akaboko ahita acaho. Ararigita. Ibyo ntibibaye. Ho nibasangiye. Tugaruke mugenzi hano. Hari umugenzi, hari undi muntu uri guteka. Ari guteka utuboga. N'utudodo. Dodo nyarwanda. Urabe? Yene tundi two twirira. Arangiza afata akantu k'akagari. Akagari se kari mwakunyu cyangwa ntago gakaranze. Akagari baragakaranga cyangwa. Akuzaho. Kurikira filime. Ni wa mugore mugenzi, umugore wa Gisa. Umugabo yavuye amugenzi hano amubwiye ati nta kintu gihari. Ati nta n'ijana mfite. Nta n'igice cy'icumi mfite. Dore ukuntu ari kwitama ariko umugore ari guteka dodo. Ho ari kwitamwa inkoko. Mbere yuko tujya kuruhuka reka manze mpamagara uriya mugore. Sasa wumve mbere yuko tujya kuruhuka reka manze mpamagara umugore. Ibyo wakora byose uramwibuka. Ayo wakigira yose ubuzi ko ahari. Uzi ko yanakugigira ariko urabazi wowe. Urabazi. Mpamagara umugore. Umugore yo gutamira. Inura. Telefone irasona. Ho arampamagaye yamwenyuyemo. We bimeze bite? Watinze gutaha bimeze bite? urabona utu tudodo n'akagatsima Ho gutya ukabatinze gutaha. ni Ikinyarwanda. Uragute. Ese urabona mugenzi akagatsima n'utudodo turya munye turya dute kandi watinze gutaha. Ni dukeya. Umugore zarababaye zarariwe. Ho Aya ntabwo ndi buboneke. Gahunda nagiyemo. Ari gahunda nagiyemo. Bosi Umenje harimo ambutiyaje nyinshi. Umenje Noneho ndaharara nyine. Zamuturi babiri twenyine. abagabo barabakenyera umukobwa nawe mushima mu bwari uyabone ko yarakaye. Ho ya wasanga ko mubwiye ko ari uturyo dukira n'impamvu ugiye kurara. Iyo mpamvu nyine niyo. Ntago ariyo mpamvu ibigenzi byanze nabi ku kazi ngiye kurarayo. Ho sawa tugerageze n'abana nawe. reka tugerageze mugihe tutwirire. Harahiye Kumara yanjye ibi byo muri urwo Ho. byo birandanga. ba filime. Idodo n'agatsima kangana gutya buri Ho. natwo twana. Ya mugenzi umugore Undi nye. hano yarakubiswe. Umugabo mugenzi nta kintu abamutangariza. Umugabo abibereye mu bagore. Ese bimeze bite? Kurikira filime yiswe African Blood Legacy cyangwa se mugenzi. Kugira ngo twigendere tujye kureba ko twaruhuka. Reka tujye kureba uko twaruhuka bagwana. Kurikira filime. Sawa ka tugende. Ho ya barataha. Ho sibasoje kurya umuzimu ntibasangiye. Barakubwiye kurya udasenze biriya bintu mwihaye bizabakoraho. Yo kurya mudasenze mbahanura ngewe n'amano y'Imana turabahanura. Mugenzi wanjye ngo baba baramufunze. Kurikira filime ya impano y'Imana ariko yanyemereye imodoka. Mbwiye ko ngo mwuyu mwaka uriya mwaka washize nzaba ngo mfite imodoka. None n'igare rirapfa nkabura arikoresha sha. Twarababaye. Ya baje hano
mugenzi baratashye bamaze kurya bamaze kwitamo. Ureba umugabo mugenzi usize ubwiye umugore yuko asigaranye ibiceri bya desa, ariko yarangiza akarya inkoko ho akitsamo umugani w'umuzimu. turatujwe turatugamba muvuga turaturimi. Ubundi ngiyo bakugize ngo korodinateri wa korari, ahantu bavuga umutima uhita uvuga umutsima. Umutsima wanjye ibintu byanyu ibyo birabaye ho yawe gwiki muzimu buri hafi aho ukiye usenzi baciye hengeza hirya hino gwiki areba aho bavuye hano bakata hano, yumva impumuro banza bari no kubyumviriza. Asubira ahantu yagahagaze areba hirya akenda babonye kanyure mu miyaga, ngewe ngena mu miyaga acaho ho mugenzi zijya mu muhanda ziratashye. Bagiye he? Aho bagiye ndahazi. Mugenzi umugabo ufite umugore agenda no mu muhanda mugenzi n'umukobwa wicuruza mu mvugo nzima nyine kakavuga nyine keza koroheje nyine wicuruza umwe nyine utanga ku kiranguzo, apana babandi bajya gucuruza detail ku kiranguzo nyine bya makeya. Yewe imodoka icaho akajipo kari gagiye mu mutwe arahiye ho kurikira filime. Mugenzi aratashye bagiye kureba ukuntu mugenzi bakoresha ibicuruzwa neza kugira ngo batabaka ipatante, bashaka nyine ukuntu bagira. Urabe ukurikira filime. Umusore yitwa Gisa, filime yiswe mugenzi African Blood Legacy, cyangwa se mugenzi inkurikizi mugenzi y'umurage ya Afurika ho baragiye. Umuzimu nawe bari hafi, ariko dore ukuntu ahinguka mu bantu yigize umuntu nk'undi, yigize agakobwa keza nyine bari ubundi nibo tubona tukabababira tukabasamadukira. Niko bavuga ngo nibo bana ngo babateye neza. Urabona se adafite nyasha. Ndababonye sasa. Arakurikira ho ukurikire filime engeza hakurya hakuno, reba ko hari ikintu abona. Sasa tugaruka kuri wa muryango mugenzi batwibutse kera ukuntu bari babayeho. Kurikira filime kera bari babayeho neza. Ushobora kuba umwunzi bidasanzwe kabisa. Nari ndi kureba ukuntu dore ukuntu tunzi twese wambaye turakubera. Bari babanye neza kabisa. Umugore mwiza ntawe Urime umugore ufite umugabo mwiza. Umva injuga ati mugenzi ufite umugabo mwiza na sheri wawe swite ati nawe ahita bicyuki. Niyo mpamvu ndi icyuki nyine ndenze. Umva injuga murakoze. Nteganiriza iki kijyanye n'iki? Umva injuga ko muri uriya mwaka twe kongera tukabyara kandi kana. Ukuntu twashaka ukuntu tubyara kandi kana, ubundi niyo kiganira abantu b'abagabo bakaganiriye apana biriya bintu muteretanamo. Urumva tuzajya tubyara mu rugero. Tuzajya tubyara mu rugero nyine tuboneze kwa kundi urubyaro. Twana twabyaranye dusa neza. Twana tubiri se ntabwo ubona ko dusa neza. Ba bantu mugenzi Gisa na Rwema abantu natwe yazatugezamo tugatigita udufaranga bakiga bagasa neza, abana tukabategurira tukabapangira imishinga. Urumva tuzabanza tujyane bariya mu ishuri. Zashaka ukuntu mugenzi babanza bige, nibamara kwiga ho bari babanye neza, zari zikundanye. Kurikira filime. Imbaraga nyinshi cyane utamenya aho ziturutse. Iyo nkukozeho kabisa bitewe n'uko imbaraga ntazi aho ziturutse. Uri ribagiza ryanjye. Mbona rwose. Umva imitomo. Uri imbaraga z'umwuka wera. Urumva? Haleluya ariko. Arayi. Numva nifuza kukubona ibihe byose. Kurikira filime. Uri iruhande rwanjye. Uri iruhande rwanjye kabisa mba numva urenze. Amasaha aragiye kabisa umugore.
abagore n'igihe baba barambiye imitoma yabo ngo bamwayidutereye kajya gutegura amasaha aragiye kajya gutegura ibyo kurya nta kibazo asanga umusenzi namubonyemo inzara avuga ati umusenzi ubwo ari kuntera imitoma wasanga ashonje mugenzi babanye neza bari bibereyeho batyo ho nuko filime imeze ya bari bibereyeho gutyo bari babanye neza mugenzi n'umuryango wari wishimye yahindutse umuzimu ate mbese uyu mugabo we ko tutaramubona aba nabo bagiye gushaka ahantu bakorera forode sura abantu bageze ariko ngo forode ngo zirungura buriya ntabwo baramukata nyine tu ari uhita wishyura na momo nta nubwo bagukata yo kohereza tujye hariya ntago njyayo wanajyayo wenyine uzabaze ntago njyayo umugabo arakigira tujye hariya ducuruza hariya niho forode itangirwa oya gende wenyine genda uzabaze ntago njyayo umugabo agaruka kumutora bahe tugende ari kujya ya gucuruza forode ntabwo uko forode zungura amujyana mu ishyamba ho rogi zarahenze ariko kuri Green Peace Garden ndakibaye Green Peace Garden sibyo niho rogi nyine zimwe usanga uturogi turyoshye nawe agasobanuro kari kubera aha ako kandaza ugasubira hariko ho amujyana ishyamba ukurikire filime dore ahantu yamujyanye sasa noneho babicaye hasi banze nkamure yo gukora ibyoroshye nyine gutya ngira gutya ngaruke umukobwa aragenda umusore azigarana agiye wendagira umusore yasigaye ibyishimo afite umugore ari kureba ahantu umugenzi ajyanye n'umukobwa atazi wampfunduriye kuko mwariko ya kurikira filime umukobwa yaje hano ariherera nyine bimwe byoroshye nyine babikora nabo biyoroheje akora ibyoroshye sasa akiri aho ngaho wa muzimu ahita avayo umuzimu avayo ho akiri gukora ibyoroshye ahita amwindira isura ariko dore aka kantu murakabonye ahita yambara ya sura ya wa mukobwa yambara isura ya wa mukobwa ho amaze kwambara isura ya wa mukobwa avayo yipambye ariko hariya aba yuzuye imyuka ava yatambuka umukobwa ko yatinze uraje ikibasumba kivayo ugiye kureba ukuntu kigiye kubasumba harahiye umukobwa avayo arangije vayo baby gari tayari injuga ziratangiye uyu munsi rwose ndumva ari njye nawe uyu munsi kabisa urareba Polime ariko ndashaka kongera kukuririmbira kabisa unoze ko ni Bruce Melody asheri bikora nabyo nanjye no kugusaba maze nibyo nangiye gusaba kabisa kurikira filime wowe mwambaro umva guhogoza aho arahogoza shayi umugabo yarobye shara ahogoza niyo yaba adafite ijwi nk'irihebeba bapfa guhogoza ari guhogoreza umuzimu ayiwe tata we abagabo bararakaye baje ho harahiye ho kurikira filime ko byibura ukurikize noneho akaririmbo nakuririmbiye kare ngo numve ko ibintu kibimeze sasa kurikira filime umugabo mva ukuntu amubwiye ati hari akaririmbo nigeze nkuririmbira kare shaka ukandirimbira twavuze byinshi ubu ndakibuka aka karirimbo urumva nakibukara ntabwo wibuka ikintu nakubwiye imitoma yose naguteye nta mutoma nigeze nkutera ngo wibuke mbwira akazuba wambwiye akazuba mbwira imisozi mbwira ko iriya misozi ari iyawe none saa kanya bari kwatse ku bitanya nshaka kongera kubimbaza umukobwa aramujijisha ntabyo azi twumvishe byinshi nyagasani ibintu byose wampaye ujye uvuga izina ryanjye hari ukuntu ujye uvuga izina ryanjye nyine nkumva ni fresh neza mvuye mu byimbo nkumva nyine ndatwaye akazina kanjye shaka ko usubiriramo akazina kanjye ariko sheri nawe no iki kigabo gifite imitego idabaho sasa ndagira ngo ukurikire filime uyu mugabo aramubwira ati subiramo izina ryanjye niba ko kurizi ntabwo baziranye ntabwo amuzi umuzima yindi arigarura reka ne gukomeza mwasobanukiwe umuzimu biramucanga harahiye umutipa ari kumbaza ibizina byanyu harahiye isura arikanga wiki bigeze bite aramujijisha amukubita akabamfasha dore akabamfasha harahiye bigeze bite
ukunda amukubita kamamfasha cyangwa umbwira akazi ahita siba ariforomata burundu kandi ushenguha keya ibyo bintu byose nkohereza nkwitaho ariko none buri kunyirya ako reka tugire none reka tubanze tugire aramujijisha ho umugabo tugiye harahiye amujya hejuru amujyaho ho karabaye harahiye umukobwa avayo umukobwa wa nyayo w'umugenzi dore ngo aramara kwitunganya uko yakamaze kwitunganya arazamuka amaze gukora ibyoroheje amaze guca bugufi abagabo ntabwo baca bugufi babikora bahagaze urumva ya avayo umukobwa mugenzi nubwo yicuruza ariko ni icyuki ariko ubundi ngo ibyuki ngo garika mbihorere aratambuka ngenda ariko abagenda bamubonye umukobwa avayo umukobwa ko yakaje gusa gake geza hano abona umukobwa wasa muriho harahiye yabaga data mutabare acaho gwiki cyagikowa gitagenda ku muzimu arangije afata nanjoro arangije arakurikira yabaga data we umusore bitangira kumucanga ho yabaga data we bakagaseko umusore atangira kwiruka ishyamba ishyamba arahungirayo ku Rwanda ari rutoya ariko warukoreramo ibyaha ukabaho ntabwo bibaho nuko byagenze ho tugaruke kuri wa muryango wacu uko wari ubayeho mbere ugenze tuvuye hahandi umusore Gisa yaragiye kwicunda nyine bimwe byo kunyeganyega nyine kumwe ubyina dukomeze filime mugenzi hano umuryango mugenzi umugore yari yibereye hano arimo mugenzi akora udusuku mu rugo ni umuryango wari wibereyeho neza ya by'amasuku nabyo narabirambiwe ya bari babayeho batyo babwira ko mugenzi umusobanuzi ari Jadescape nubwo nigeze nivuga ariko ngo nta mugabo wivuga arivumba cyangwa baramuvumba okay mugenzi ni Daniel Best Maker nikushaka tushata kuri Jadescape unonde Mike best of the best uzarisubiramo neta mufatira akantu arahari se nawe ya zirangije mugenzi dore umunyenga aterurira 120 babonye ya mugenzi bakina gahinde bari bakundanye ya kurikira filime ho ukomeza kuba ijambo narazarwa nta ushobora kwamamaza business zawe cyangwa se ushobora gusanga business zose urumva ni semba mbahabye ubwenge shamba mwana bibonye se barakina turagahinda ubundi mugenzi ngo urukundo ruragenda rwo kugira nyine imbwa urukundo zukunda rukugira imbwa nyine imbwa to pire imwe ngo hu abantu mukundana z'ukuntu bamumeze njya mbareba ya bakina gahinde bari babanye neza bari bakundanye umukobwa yahindutse umuzimu ate umugore yahindutse umuzimu ate ese byagenze bite mpobera ya ndabyanze arijisha canga hakurya hakuno barakina dukino twaba ibinani byo bita gukina iby'abana sibyo se gukina iby'abana ibyo birabaye urananiwe se ndananiwe cyane ndacutse kabisa njana muri gym uzajyana muri gym kabisa ndabyemeye uratsinze kabisa ndabyemeye ureba ukuntu haba hameze ukuntu hameze neza siporo tujye tukaba kuri siporo ariko kuba isuku ndabyo zahatarukiye kabisa bashobora gukorera udusuku reka ntegura njye kugutegura icyayi cya breakfast yo gutegurira agacyayi urangiza nyine nyine ugira nyine imbaraga ujye ku kazi nyine tu kuri office sibyo mutumva ibintu ariko bura nta kintu namufasha nta kindi kintu bura namufasha ajya kumufasha kurikira filime wewe tugariko ku muzimu tugariko kuri Yesu umuzimu yakurikiye yamwitambitse dore kunabita akanyanja ariko nakiryo nta mikino zamuna nanjoro hano
ndabaga umuntu uyu munsi ndamukoramo zingaro. Umusore uko yakaje azana agasiporo ko yamucitse. Yewe data mutabare. Harahi. Dore gutera impu. Ajya hasi. Ndakubonaho gahambo ndaje ngukoremo zingaro. Harahi. Babarira. Ndakwinginze. Rwose mfite umugore n'umwana. Babarira n'ukuri tabara. Ufite umugore n'umwana ukaba waca inyuma. Umva ijambo rimwe yavuze. Umugore wumva uwo ari we. Inyuma rimwe. Ntabwo usubira. Gukira filime. Babarira rwose. Ufite umugore n'umwana ukaba waca inyuma. Ukaba ubaca inyuma gute? Yawe! Atawo! Umusore yasigaye hano, umugabo yasigaye hano, biramucanga. Umuzimu usigiye mu mago cyangwa umuzimu ugiye mu kaguru wawe ndapfuye. Mutabare we. Gwiki acaho akina igiti. Harahi. Ugera hano asanga wa mukobwa bamwishe. Asanga wa mukobwa bamwishe kare. Cyagiye avuze induru, cyahise kirekuye umugabo mu byibuke, kirangije kiramukurikira, cyamukozemo zingaro cyamukasa ingoto. Cyamukozemo utwo kurya. Kurikira filime. Mugenzi yaratangiye no kwikundira umuzimu, none dore ibibaye. Yaratangiye no kwikundira wa mukobwa zicuruza. Kurikira filime. Nyagasani. Ingoto bayikase. Kunyeganyeza wapi? Arahungiza ngo areko yakanguka, ariko wapi? Abonye byanze aramusinziriza. Aragije acaho akina igitsi. Nyagasani. Mutabare. Dore ubwoba. Ariko urabo cyamukurikiye, ariko ibi bintu nabikoze rero iki ko mfite umugore. Acaho. Kubwo bamukase. Nta mikino gifite. Kirica. Kinauwa. Katika Kiswahili mutagira ngo Igiswahili ntago nkizi twarize mutagira ngo. Urumva? Wiki umugabo yavuyeyo. Mutabare u Rwanda rwawe rutamwakimbwe Kongo tukigira. Dore umugabo ngo arakina igiti. Dore umugabo mu muhanda uramubana muto. Dore kwiruka dore. Harayi. Ageze hano ahita abona none inkweto ziraremereye, azikuramo. Akuramo inkweto. Inkweto zirimo zirankubitisha. Reka zano nkwereka utuntu nikorera. Arangije aratangira. Yewe kadata we. Akina igitsi. Harahiye. Wabonye gukunda ibyo kurya byigurisha. Ibiryo bya make bimwe byigurisha urabizi. Ibitonore. Agatono. Shamugira ikinyarwanda. Agatonore. Atwikomeze filime bigarukiye mugenzi kuri wa mugore ari hano ari gufura. Naga filime iswe African Blood Legacy, inkurikizi y'amaraso. Umugabo yavuye mutabare. Wiki harahi. We madam imeze bite? Kase ndamenya byakugendekeye biki ntabare. Harahi. Yawe arakibona. Iki nari kubona umugore we ntago ari kukibona. Kurikira filime. We uri kuvuza n'urugi byanjye bite? Ibiki uri kubona nari kubona. Wiki Tegi chao. Arakibura. Gwiki arahi. Sasa filime nuko igenze. Mugenzi. Ati mugenzi kurikira igice cya kabiri. Mugenzi uzarebe igice cya kabiri. Chano yitwa Club Rumuri. Bisubiremo. Gerard Empire Pictures niho basakurije ndetse ni Gerard Script. Ndetse Secret Writer n'umusizi Musare. Custom designer Emini wasitamo n'ufaranga nyine ukuntu tuwagwane. Makeup designer ni Angelique ni nyina w'umuntu. DOP ni Jazz KP. Writing ni Eugene urumva. Casting director ni umusizi Musani wabwiye abakingo muze dukine. Urumva muve mu mikino muze dukine. Wagwane. Director ya tu. Ciao na kwabo. Filime iracyakomeje. Video producer ni Zedkishu ni bafasha amashusho. Sound designer ni Erwa. Filime director ni umusizi Musani. Dapu. Twagiye kubakinya sasa.
babicuruza ba Emi ba Jose ba Gisana ba Baritazari twaramubonye naho Joe twaramubonye Ishime Gervanis ntago tumuzi twaramubonye nako bamuteye inda urumva no baracyayifite barahiye Rwema Mugishamanzi Innocent nawe yagakinyemo ciao mugende bakunda umusobanuzi na Escape urumva nuko kagenze ndabakunda mugenzi chano yitwa Club Urumuri nugira ubanza kandi subscribe Urumuri Club numara ukara subscribe uhita wandika muri comment uti wagwani nahageze muzani igice cya kabiri wese tugikomeze wese biragenda bite ho tugikomeze harahiye ya wese mugenzi babana bite byabo wese mugenzi baraba muzimu birarangira bite wese yapfuye ate ho bagira mugenzi uzakurikira igice gikurikira nawe n'ubutaha nawe ndabakunda yewe nigiye mbakunda kubi ngewe n'Imana uzi ukuntu tubakunda ciao